Ku bakunzi bagasobanuye aka kiswe Feud, ni ku bufatanye na Smart Vision DJs. Bimeze bite? 天宗门最不为人知。 Dutangira n'umukobwa atubwira ngo ninjye muntu uzwi gake mu ishuri ryanjye cyangwa se mu bwoko bwacu, 传奇中的 kuko background yanjye ishingiye ku nkuru z'abandi. Aka kiswe Feud. Munsi umwe, 大成玄宗， nyagasani w'ikirenga Zuwani yaje aturutse ibicu. 他说我是他的道侣， Ati ninjye waremeye kuzahinduka umugore we, 要同我成亲。 yifuza gushyingiranwa nanjye kandi ye Feud. 我以为命运 Kuva ubwo naketse ko igeno ryanjye rigiye guhinduka, nanjye nkandika inkuru zanjye. 没想到 Icyo ntaketse ni ehe, 一个噩梦， ahubwo ni uko byabaye irindi tangiriro ry'inzozi mbi zanjye. 这就这样了。 Ese ubundi koko nuko inkuru zirangira ra? Bimeze bike? Aka ni ku bufatanye na Smart 生情， Vision DJs. Reka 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 reka, kuko sinzigera ntuma hari uwandika inkuru zanjye. 你们等着吧， Nimutegereze murebe, 他会爱上我， azankunda pe. Kakaraje vuba cyane, ni kugasobanuye times.com. 进入我的圈套， Ubundi mushyire mu gatego kanjye, 然后 nyuma yaho 以婚约为名的生死 muri uyu mukino w'urupfu 棋局， twijijishijemo ngo turi mu rushako, 且看由谁 reka tuzarebe ninde uzaba urimo arawukontorora. Aka karaje vuba cyane. Feud, Joseph Zeng ni umukinnyi w'imena, ntimucikwe. Builder Great, A Fox at Hangman, Lament of the River Immortal, Feud.